Haleluya. Imana yacu ishimwe, ihabwe icyubahiro. Mfite ikijwi cyarwaye, itangazo rya mbere mukihanganire. Ni gahunda nayihawe mu byumweru 2 bishize, kuwa gatanu w'isabato turayikonfirima, bigeze nijoro ndarwara, nirinda kubihakana, nirinda kuvuga yuko narwaye ngo mbivemo. Umuvandimwe twari kumwe nimugoroba tubana ku ishuri yambwiye ati ubwo ufite gahunda ya saa 5 umenye ko wakize, Imana izabyirengera. Ndumva koko nta kibazo mfite uretse ijwi rimeze ritya, muryihanganire bajya barwara nkanjye we guseka, mwihangane. Ndashima Imana cyane ko duhawe kuboneka muri aya materaniro ku munsi w'isabato. Imana ihabwe icyubahiro. Mu by'ukuri ni umugisha ukomeye. Ku wa nyuma ushize nafashe ibitabo ndasoma, hari igitabo tudafite mu Kinyarwanda nasomye, amagambo arimo yaranejeje cyane, ndashaka kuyababwira. Avuga ngo ku munsi w'isabato Imana itanga imigisha myinshi cyane iruta iyitanga mu minsi isanzwe. Abaruhuka isabato bahabwa iyo migisha, nubwo batayirondora Imana irayitanga. Ngo bakwiriye kubaho mu minsi 6 bagakumbura cyane umugisha udasanzwe bazabona ku munsi w'isabato. Abafite inshingano bakwiye kuruha, bakaruha ariko bakamenya yuko inshingano bafite zo ku munsi w'isabato bagomba kuzizigamira akabaraga, kugira ngo nibagera ku isabato bazabe batashizemo. Amateraniro ku isabato ni amateraniro meza. Abo muri leta baravuga ngo ntabwo akwiye kuba ari amateraniro yo kurangiza umuhango, kandi abayazamo ntibakwiye kuza nk'aho nta kibazanye. Bagomba kumenya yuko ari umunsi udasanzwe, bakamera nk'abadasanzwe, bakabyizihiza. Imana ishimwe ko twemereye kuboneka mu materaniro ku munsi w'isabato. Imana ihabwe icyubahiro.